Nagize ubwoba kujya kumureba ariko bari kubivuga ariko bavuga ko yishwe n'imbunda ko ari amasasu. Ni abaturage b'umurenge wa Cyanzarwe guha karere ka Rubavu bavuga ko ngo umukobwa w'imyaka 22 witwa Ikimana Ishaka Sifa ngo yari asiwe mu mupaka mu kibaya gihuza u Rwanda na Congo, bakavuga ko ngo yaravuye gucuruza ngo ariko anyuze mu nzira zitemewe n'amategeko. Banderefuye mu gitondo ngiye kwa muganga barambwira ngo umukobwa wanjye ngo yapfuye barashwe n'abakongomani bakanamwambura amafaranga. Bitewe n'ababonye afite amafaranga menshi amaze gucuruza baza bamukurikiye, bageze mu nzira baramurasa arapfa. Ubundi bamushe saa 12 za nimugoroba butarira niho amasasu wumvikanye amasasu hano tubigwa ibyo ari byo kutuza kumenya tubimenye mu gitondo kare kare. Ari abagenzi batambutse nabo bagiye guhaha nibo bamubonye mu gitondo. Ize mu karitsiye bari kubivuga nanyenza nk'abandi bavuga ko bamwiciye mu kibaya nanjye mbagaze nsanga koko yapfuye. Ko narasiwe mu mupaka wa Congo aza ari kwirukanga buriya apfira mu Rwanda, twageze nko kumurambo dutwikuriye noneho dusanga amasasu bamurashe imbere noneho gahingukira inyuma. Ariko twaganiraga wenda n'ingabo bashinzwe umutekano bakatubwira yuko bamurashe agenda amaraso bagishushe abona kugwa mu nduza mu Rwanda. Abaturage bakomeza bavuga ko ngo bashyiye ngo n'urupfu rwa nyakwigendera ishimangirwa na se umubyara Mukeshimana Jean Bosco. Mfite akababaro cyane k'umwana wanje, tugasaba icyo twasaba nuko leta yadukorera ubuvugizi dore ngo basize umwana muto ufite imyaka 4 ngo yabyaye ikinyendaro. Ubu ninjye ugomba gusiga ndi kumucunga ndi umubyeyi bwe. Nari n'ababyara abana babiri, umwe w'umuhungu n'uw'umukobwa. Ubu hasigaye umuhungu umwe gusa. Njye navutse 1970. Benshi barapfuye. Barapfuye, ubu nsigarana abo bana babiri gusa. Da nyina nawe yarapfuye. Uwo niyo Nzima Evariste, umukuru w'umudugudu wa Kavumo uhana imbibi n'iki gihugu cy'abaturanyi cya Congo, avuga ko ngo n'ubusanzwe bakora inama zigiye zitandukanye bagasaba abaturage kwirinda kujya mu gihugu cy'abaturanyi ngo kuko kirimo umutekano muke nabo bashobora guhungabanirayo. Ubusanzwe tumaze iminsi turi kubigisha yuko muri Congo hari umutekano mukeya ko dushaka abaturage bacu bajayo. Noneho abaturage bitewe n'uko bahamenyereye bagize nk'inzi bahegereye bakananga bagaca muri humye tukibuka banagiyeyo. Ariko ubusanzwe tumaze gutanga ikiganiro ko batagomba kujya hehe muri Congo kuko ari umutekano mukeya, ko n'abashaka kujya bashaka gucuruza bagomba kunyura mu mupaka. Gusa kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugisha inzego z'ubuyobozi harimo na polisi y'u Rwanda ntibyadushobokera kuko tutabashije kuyibona ku murongo wa telefoni. Ni mu gihe mu butumwa inzego z'umutekano zahaye abaturage ko tutemerewe gufata amajwi n'amashusho zabibukije ko ngo batagomba kujya mu gihugu cy'abaturanyi batanyuze mu nzira zemewe ngo kuko hariyo umutekano muke bashobora guhungabanirayo. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Abana bagera kuri 4 ni abantu akiruta Imana Andre utuye mu mudugudu wa Gishore, akagari ka Gishore mu murenge wa Nyakariro. Baravuga ko papa wabo yaje agafatwa ashinjwa ubujura ndetse bakanamujyanana na mama wabo babyara ahetse n'urundi ruhinja mu mugongo. Kuri ubu ngubu bakavuga ko bahise bava mu ishuri ndetse badaheruka no kurya kuko nta mubyeyi n'umwe bafite ubitaho, ngo dore ko bafungiye kuri sitasiyo ya polisi iherereye mu murenge wa Muyumbu n'ubundi muri aka karere ka Rwamagana. Baravuga ngo ni abajura ngo bijya hano hirya ako ntago mbibaziho. Twahuye n'ingaruka z'uko ubu kakanya tutari kwiga kandi tumaze iminsi 3 tutarya. Kakanya ntago turi kwiga kandi abandi bari kwiga, bajyanye papa na mama. Bavugaga ngo yibye umusirikare iwe na hirya afunze mama na papa n'umwana muto. Batugizeho ingaruka ko tutakiga. Ibyo ntabwo tukijya kuva kuwa gatandatu. Bakomeza bavuga ko ubuzima bukomeje kubasharirira, bityo bagasaba ko ngo byibura hafungurwa mama wabo babyara akaba yagaruka akabitaho bakaba banasubira mu ishuri, yena ngo papa wabo we agasigara akurikiranwa. Turifuza ko bazana umubyeyi umwe wenda agasigaramo umwe, uwo agasigara ari kuburana.
twifuza ko bafungura mama noneho papa bakamusigarana bakazamukurikira. Ibi kandi bishimangirwa n'abaturanyi babo bahamya ko batari bakwiye kujyana ababyeyi baba bana bombi, dore ko umukuru muri bo atarengeje imyaka 11, akaba ariho nabo bahera basaba leta kuba yakumva icyifuzo cy'aba bana bakaba babarekurira umubyeyi umwe akaba yagaruka mu rugo akabitaho. Njyewe ikintu ndi kwifuza barekura nk'umubyeyi umwe akabasha gukurikirana abo bana kuko urabona nk'ubu ngubu ntabwo bataye ishuri, ntabwo bari kwiga, bari kwigwa berera, ntabwo bari kwiga. Cya mbere byanjije urumva bajyanye ababyeyi bose bafite abana ni batoya, kuvuga ngo umwana mukuru urimo afite nk'imyaka 12, urumva nawe bahise bamujyana, hasigara abana batoya imyaka ingahe, imyaka 8-10, nibo basigaye mu nzu bonyine, abana baryama ari bonyine. Urumva nyine byangije byinshi kubera ko abana ntago bari kwiga, ikindi nyine n'inzara yarabishe. Icyo twifuza nyine badufasha ni uko wenda bafungura umubyeyi umwe, wenda umwe bagasigaye bamukurikirana, ariko bakaba bafunga umubyeyi umwe agafasha abana. Umuhoza Theogene ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakariro. Ku murongo wa telefone yatangarije umunyamakuru wa BTN TV ko impamvu bajyanye aba babyeyi bombi ngo ari uko ari amakuru batahuzaga, bityo babajyanye mu rwego rwo kugira ngo bakore iperereza hamenyekane neza ibyaba byaribwe aho byaba byaragiye. Icyifuzo cy'aba bana basaba ko umubyeyi umwe yaba afunguwe akagaruka kubitaho, nabyo avuga ko ngo bari kubakorera ubuvugizi, ko bityo hakaba hari icyizere cy'uko mama wabo yarekurwa akagaruka akaba yabitaho. Akomeza agira inama abaturage yo kwirinda kwiba ngo kuko bihanirwa n'amategeko. Ndahamagara mbaza umuyobozi arambwira ati wibanzirire ku rwego rw'akarere, arambwira ati bagiye guhita bamurekura barangije kumubaza. Nuko abantu bakwiriye gukura amaboko mu mufuka bagakora aho kugira ngo bibe. Ikindi ni uko ba nyir'imitungo batambuka bakarinda umutekano w'ibintu byabo. Ubuyobozi inzego z'umutekano zizera ku mutekano wabanje gucungwa na nyir'urugo. Ba nyir'urugo rero iyo batabikozemo ubushishozi bamenye nimba twaye akazi, bamenye ibintu byacu birahe bityo ntibasigire ngo nabo baheze, kuko hari abajura rimwe na rimwe baba bashaka kwiba. Birasaba rero ko dufatanya n'abaturage nk'uko dusanzwe dufatanya. Bavuga ko ibingibi biri ko bakoma mu nkokora ngo kuko kuva babajyana ku wa gatandatu w'icyumweru gishize ngo batarasubira ku ishuri, yewe ngo no kubona ikibatunga nabyo ngo bikaba ari ingorabahizi, akaba ariho bahera basaba ubuyobozi kuba bwasesengura neza bakaba babarekurira umubyeyi umwe akaba yaza kubafasha. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana ho mu burasirazuba bw'u Rwanda. Umva mbese ubwo warwara inzoka ukumva uri umuntu muzima, saho ubwo warwara inzoka ukaryama urara wiruka. Aba nibwo batuje umurenge wa Ndura wo mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda bamaze gutera intambwe ya kure bitandukanya n'umwanda. Ibi babitangaje nyuma yo kumara igihe barazahajwe n'indwara zifitanye isano n'umwanda bakaza kwitandukanya nazo, ndetse baganatera intambwe yo gusigasira amagara yabo banafata ibinini by'inzoka. Imibereho yari mibi ko twavomaga ahantu kure mu kabande, ugasanga abana barata amashuri, barakererwa amashuri bagiye kuvoma, kandi urumva ijerekani imwe bazanye nta kintu yamaraga, nta suku yabaga iri mu rugo, guteka, koza ibintu, mbese wasangaga ari ibintu bigoranye. Waba udafite umwana ukagomba gutanga amafaranga yo kugira ngo ajye kuzana ijerekani ku iri. Nyine abana bakundaga kujya kurwara inzoka, ibicurane, mbese yari amazi mabi. Ubu ngubu nta kibazo. Cyo ni uko iriya miti tuyibonera ubuntu, kandi pe iyo umaze kuyikoresha uhita ubona ingaruka zabyo, ubona ubwiza bwayo, kuko iriya miti umara kuyikoresha nimba ari za nzoka. Nkangira urugero nabihaho, hari igihe kigera ukumva mu nda ntumeze neza, wenda wakwikontorora ugasanga hari igihe biterwa na bya bintu bitatunganye wariye,
so kudatunga nakundi nturya imyando yishaka ahubwo hari urya n'ibiryo bitaryoshye bidatetse neza bigatuma inzoka zibyimba bya binini iyo ugize umugisha ugakubitana n'umujyanama bifite hari cya gihe cyo kubiduha niyo babiguhaye uhita wumva ibintu bishwangutse ubuyobozi bwageragezaga bwaradusuye bihagije umva n'uwaba arimo yaba ari nk'umwe ku ijana ariko nta n'abakirimo benshi bakomeza bakibura bamwe mu bagabo bumva ko ngo nta mugabo urwana inzoka ubwo ko azitsirikisha urwagwa n'ibindi ngo ahubwo bagafata ibyo leta ibagezaho ngo kuko ireberera ibifitiye akamaro umuturage akenshi umuntu mukuru aravuga ngo ahari ngo ni inzoka ngo nta nzoka arwaye ariko ababishinzwe baba batubwira yuko inzoka nta muntu utarwaye inzoka dukwiriye gufata ibinini biturutse ku biro umuntu afite agafata ibyo binini ariko umuntu mukuru akabihunga atazi yuko leta n'ubundi iri kubungabunga ubuzima bwe ahubwo akavuga se kiriya kinini ndakirya ni bombo bampa cyangwa se ni kurengera ubuzima bwe kuko ministeri iba yashyizeho iyo gahunda niba iri kureberera umuturage abakwiriye rero gufata icyo leta yamugeneye kuko ntago leta yakwanga umuturage kandi ari imureberera ingaruka ntago ashobora kuzibura kuko ashobora kuba yarwara za nzoka zikamuzahaza atabizi agasanga apfuye akenyutse kubw'uko za nzoka zazahaje ubuzima bwiwe nta muntu wakwanga ubuzima bwe baba bakwiriye rero kubungabunga ubuzima bwabo kuko amagara arasesteka ntabwo ayorwa hitiya ni minetan umukozi mu kigo cy'ubuzima RBC mu ishami rishinzwe indwara zititaweho uko bikwiye ahatanga impanuro no kongera kugaragaza isoko y'umwanda mu gihe ititaweho kwituma ku gasozi kudakaraba intoki bifite ingaruka zikomeye ndetse bikururamo bidukurura n'urupfu dufite abantu benshi twakira kwa muganga barwaye indwara z'inzoka bafite teniya n'izindi ndetse hari n'abagira ibibazo bikomeye kugeza ubwo bagiye kwiseta bakabagwa rero muri kiye tugezemo ntabwo byabikwiye ko umunyarwanda ajya kwiseta kubera ikibazo cy'inzoka zo munda geste imwe ntoya yagombye kubakora yo kujya mu bwihera akabukoresha neza agakaraba intoki iyo tutabikoze niba ngo bitujyana mu kaga gakomeye ariko haracyari ikibazo cy'imyumvire aya naho nyine bavako ari abantu bakituma ku gasozi rero inama dutanga uyu munsi nuko kibibujijwe kwituma ku gasozi tukwiye gukoresha ubwiherero kandi tukabukoresha uko bukwiriye ugiye kwituma akituma mu mwobo hanyuma ikindi tugakangurira abantu kwirinda gusiga umwanda ku nkuta henshi mujya muyibona wajya mu bwiherero ugasanga ikiganza cy'umuntu kandi kirimo cyakoze mu mwanda ubwo rero ikindi noneho kene niribagiwe umuntu wavuye kwituma agomba guhita akaraba intoki n'amazi meza kuko iyo adakarabye wa mwanda yavanye mu musarane agenda gukwirakwiza aho akoze kuri puanye aho yakoze kuri furusheti wasuhuje rero ni ukuvuga ngo niba umuntu agiye kwituma agomba guhita akaraba ndetse mu buryo bw'abahanga tuvuga yuko umuntu aba amaze kwituma ari uko amaze gukaraba iyo atararangiza ni ukuvuga ngo aba akiri muri icyo gikorwa mu bushakashatsi ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kigaragaza bavuga ko mu bantu 10 bari kumwe 4 muri bo baba bafite inzoka amagi y'inzoka ya Ascaris ashobora kubaho kugera mu gihe cy'imyaka 5 hariho abahinzi bakoresha ifumbire y'umusarane kwitwararika bakareka gukoresha iyo fumbire Jean-Vic Kamanzi BTN TV Karika Gisagara Umunara Majyepfo Rwanda